Hello my people, mbanje kongera kubasuhuza mbifuriza weekend nziza, umunsi wo kwa gatandatu ndetse ubahire ubagiriramo amahirwe menshi agiye atandukanye ndetse n'ibikorwa byanyu bibashoho kugenda neza. Nge ni wa Mungu wanyu Kizigenza wihaye, byaje gucamo ngarukanye inkuru zidasanzwe kuri Big Mura channel yacu TV. Niba utarakora subscribe ikora, ariko niba warayikoze ntongere kuyikoraho kuko subscribe utayikora rimwe ntabwo utayikora kabiri, ukayitwara ukazogera ubundi ukajya ubona notification. Mbabwira rero ngo abatamashije kuba bameze neza, abarwaye, abafite ibibazo bigiye bitandukanye, no kuri Nyagasani arabakunda kandi abifuriza ibyiza. Mu minsi mike cyane cyangwa se n'aka kanya igitangaza cyaba ukahita wisanga umeze fresh nkuko igitangaza cyabaye kuri uyu muvandimwe ngiye kubabwira, akaba amaze kugera ku bintu by'indashyikirwa. Uyu mutipe ariko umuntu ukunze gutungurana, n'umuntu ukunze kugaragaza ko ari umukozi mu buryo bwo hejuru, adakora ikintu kimwe, ariko ibyo byose nibimufasha gutera imbere, yaba mu buzima bwe, yaba mu buzima bwa famille ndetse no gufasha igihugu, kuko ibyo abari gukora usanga atanga n'akazi n'abandi bajene bagenzi be bakabikora. Ni nyuma yaho bita Ama-G The Black Hakizimana Mani yagize gutya rwose afungura ishuri muri Covid ryigisha abana ibijyanye no gukora amafirigo, aza gucuruza ibijyanye n'amafi n'ibintu bigiye bitandukanye, agenda agaragaza talent cyangwa se agaragaza ububasha n'ubushobozi bwo kuba yakora ibintu bigiye bitandukanye kugira ngo abashe kwiteza imbere ndetse afasha n'urubyiruko nk'uko twagiye tubibona. Muri aka kanya noneho yagize gutya kubita hasi ahita afungura ahantu azajya acururiza amafi n'inyama n'inkoko, n'amafi n'inkoko, sorry ntabwo ari inyama, amafi n'inkoko. Ahangaha rwose mu Iremera hano rwose hafi aha, iyo yagize gukira afungura avuga ati ahangaha nangiye kuhafungura kugira ngo muri business nkora mbashe kugaragariza abantu ko hari byinshi nakora. Ni nyuma yaho mu minsi ishize rwose yaje gusinyira kontra na company, birashoboka ko ufaranga bamukubise amajesi, avuga ati simbo byinire gusa cyangwa mbujyane muri studio, ahubwo reka ndibikira nashinga kijye kibyara yandi mafaranga kugira ngo kizamfashe. Rwose ni mu gihe yaramaze iminsi asinye kontra yamamaza ibijyanye no gukodesha amamodoka, niba ntibeshye. Nyuma yaho rero yamaze gukora nabo amasezerano, ntago yigeze aduha umwanya wo kwitekereza cyatuwe ngo ya mafaranga se bamuhaye nangahe, nkuko atigeze anashaka no kuyatangaza, ariko akaza kugaragara asinya kontra ndetse agahabwa n'imodoka agomba kujya agendamo ye bivuge gutyo. Ubaka kanya Ama-G The Black ari mu byishimo kuko afite ahantu yafunguye hakorera umutipe witwa ngo Pfunsi. Umuntu witwa Pfunsi ngiye ndwaye kuzahura nawe nkamuganiriza, kuko izina Pfunsi mu kanwa ka Ama-G The Black ni Pfunsi kabisa, barahura na n'umutipe utajya umujya kure. Ni nyuma y'uko rero Ama-G The Black yagize gutya aganira n'umwe mu banyamakuru w'igitangazamakuru, aramubwira ati nge nakuze mfite indoto zo kuzisanga ndi gukora mfite business yanjye. Ama-G The Black ngewe ubu ngubu tuvuga nzi ko gafite business, kuko mbere numvaga ngacuruza amafi, ubundi numva ngo yigisha abanyeshuri, ariko ngo burya byari nka sample, byari nko gushaka kwinjiza muri business ngo yumve niba ari ibintu azakora akabishobora. Ariko ubu tuvugana na Ama-G The Black yamaze gukuraho icyo nakwita ngo byabandi byo hajya babivuga, ntabwo nabyita amazimwe, ngewe ntabwo amazimwe ari cyo kintu cyiza. Yamaze gukuraho urujijo nyine mu mutima we no mu byifuzo byiwe, ahita ashinga icyo twakwita ahanacururiza inkoko n'amafi, rwose mu cyapa cyiza kiri hejuru yaho akorera, anagaragaza neza ko yatangiye akazi. Ubu Ama-G The Black wamusanga kuko hariho n'amanimero de telefone, ndaza kubibereka mugende musoma aho ngaho hejuru murebe nimero de telefone za Ama-G The Black. Nk'umuhanzi ukunda kurwana intambara yo kwiteza imbere, no kuri mumushyigikire, mujye mugenda mugura izo nkoko, mugura ayo mafi, nawe uzajya nahamusanga rwose gukubitiye keya, urumva. Ariko nugira n'ikibazo cya firigo nkuko ajya bivuga, nabwo buriye ngura namuhamagara kuko nabyo niko kazi kiwe, nibyo bintu yakuzaze. None mukinira mu muziki umuhamagara ngo ati Ama-G uri he, ngwino hano, uhita umutwikira umukubita amafaranga, gukubita umuziki aho ngaho. Nzi ko aziho n'ibintu bifite aho bijyanye na production yo gukora umuziki, ariko byo ntabwo ajya akunda kubivugaho cyane nk'umuntu w'umupro, ariko ntekereza ko nabwo wamwegereje hari nk'ikintu ushaka kugira ngo muganire ku bijyanye n'umuziki we cyangwa se n'umuziki wawe ngo gufashe, nabwo yabifasha. Urumva ko umutipe rero ni umukozi rwose, ni umuntu utajya ubasha gutenguha abantu bamugana. Ejo bundi muzamwumva yinjiye no mu buyobozi cyangwa se yinjiye no mu nteko, kuko no mutipe ahora atungurana tu ngaho nguko rero aka update. Nari nzi neza ko abenshi nta n'ibyo muzi, ariko ubu Ama-G The Black atuvugana yamaze gufungura ahantu acururiza inkoko n'amafi.
mva kurya inkoko cyangwa se amafi avuye kwa Majide Black mama batari ibintu bitwika we ukamenya ko ari nawe gusavinza akayiguha ati dore ngiyi uyijyana uyiteke gutya na gutya wasanga nzi ko baturi mu type w'umusani aratwika ntago ari mugenzi wacu. So karagaciyeho kare aka update ko gukubita nihuta cyane ko nawe nkubita mbangura nge ntago je ntinzamo kuri Big Mura channel Big Mura channel yacu ibagakora subscribe ibagakora share comment ndetse ushishikariza no kubwira abantu bose ngo turabakunda turabishimira tubifuriza umwaka mushya muhire ndetse tunabifuriza uwa gatandatu mwiza ndetse na weekend benshi bawinje mumeze neza mukomeze muryoshye ariko utameze neza no kuri Big Mura channel yacu tubashije kukubwira ngo Imana ikurinde kandi ikomeze kugufasha ibyiza biri imbere. Ciao ciao.